Kandi bari bashyushye, bingingaga, yabashutse. Yabashutse, kandi buriya aba Nawe ugiyeho imyaka n'imyandiko ntihari yaba umusitari. None nimero bampaye yazisibye. Nazo washakiraga iki? Mugenzi yari ukuzajya mbakoresha ananyogoshejwe uriya mwana. Kogoshera he? Akogosha iki? Muri mashini. Muri salo arogosha. Kogosha he? Hariya ubona. Ni uwuhe wogosha se ubundi muri bariya? Kagufi hara. Kamwe kagufi karogosha. Aha. Atari akari kambaye ipantaro? Ipantaro. Eh, akambaye ipantaro karogosha. Cyane. Eh, karanabonye kakogosha byose niyo yayo. Aha, ibyo byose nakishyuraga 2000. Yogoshera he? Oya, njye niyo twari twavuganye. Kujya kogosha? Angahe? 2000. Ese nyamabo, ujya usharinga ibiganiro byawe? Ntabwo ajya ingorane ni iki? Gufunga. Yego, ashyiraho gusa akituriza. Arebwa n'umushaka uko umushaka akamureka. Umushuhe rwose ntoza kubona. Oya, nanjye. Mabonga nabonye wamupostinze ngo mwakica Ah, ni mu kiganiro cye. Arakabya nyamabondo, uramuzi ukuntu akabya. Oya, so, njyewe nemera ko iyo umuntu akoze cyane abantu baza. Ariko ibyo byo ya Ntabwo iyo ngiye ukoze mvuga ngo cyane- wageze iyo cyane. ukoze cyane abantu baraza. Wakize kamerama, wafunze gaze. Ashimije ubwo wenda barajya gucekinga, sinzi ngo bishyuha bite. Eh, jya kubicekera gasheri, bana basha ujye umenya ko nta cyiza cyabo. N'ejo rero njye sindogosha, urumva? Uri igiki? Nkigira imyaka 3 twahise tuzi i Kigali, ngererwa muri famille, ariko bamwerera icyangugu mwana. Se nturi uwaho? Sheri, jya ukatira inyuma. Ko naba ndi uwaho. Jya ukatira ahandi inyuma. Najyaga numva bavuga Uretse ngo kuko mugire bamubwiye ko azaza ejo munsi umpamagaye. Uhamagaye ko bazishyura. Sinzi nimero ntuzi. Sheri, urwo radiyo rwaruzimye, urwo radiyo ruzimye cyangwa ndumene. Halo. Sawa sawa, wapi ntabwo natuje pe. Sha, nari maze iminsi nyine bumva nuko kabisa. KSST. Naragiye muri stage. Enter radio in plane. Nara-